noneho ndangije yarayiruguru yarafite agacuma sinzi ibyo niba ari amazi ararimo sinavuga ngo kora sinigereye umuntu ngo myati wamwe ibyuma niko abaturage jo bambwiye sinamenye ibyabyo ariko simbizi waramusabye nge nabo myati se washomeje kunyotinyisha ngo we ngo tegereza ngimana iraje guha ibyawe ati umwana wanjye ari heshye turaba ati se nge narubwo nanzi kubana byaje turaba ati kuva n'umwana ari mu nzu naize shakisha uburyo nanjye ntihate mwa ukadirishya abantu bari bari hanze barasunitse ugwa mu mwanza mama bukogurishya nta kibazo wigeze ugira mu gihe bagusunikaga ntacyo kigeramo inda bimwe ku ruhande ku rujya ari gushya umwana ari ku ntebe yo ku ruhande ari hari eh yarari mu ntebe muri saro eh yarari muri saro nubwo abenshi barubwiye mpamvuga ngo yarari mu cyumba ariko yarari muri saro nge naye se nyirute mufata deregite ndamanza umwana ndamungira ndamuzana mutangira mu idirishya none burangura bati harimo n'umuntu umuntu abati se uko wagiyemo usora mu mwana ukigira nze wongera kubwira ngo harimo narangiye gutangira gusohoka abati arundi muntu kirimo kwabera nabwo wavuga ngo ngiye gutekereza ikintu cyo gutwika umugore n'umwana uburi umwana ubundi umuntu nubwo abantu bavuga ngo nubwo byari abana ariko bishobora kuba bataba basobanukiwe ibyari byo hari kubera nabwo wavuga ngo ugiye gufata umwanzuro wo kwica umwana n'umugore umwana se mu misi mu myaka iri imbere azi azaba ikisi azi ari kuzaba ikisi ariko biriya bintu ni ububwa rekanange basonese mbifurize gukomeza kugwa neza aho muri umunsi ku munsi mbabwira ngo dukomeze dusenge cyane kugira ngo tujye twirageza imana mu byo dukora mu byo twirirwa mu cyangwa se mu byo tuba dukora kugira ngo tubone amafaranga cyangwa se kugira ngo tubone ubundi buzima nge nitwa Muhire Jason nge mukomeje kujya mubana mu biganiro bitandukanye tubagezaho kuri Maisha Entertainment aho twabazaniye umutumirwa ugiye kutubwira byinshi mutazi cyangwa se ugiye kubabwira byinshi mutigeze mwumva ku matwi yanyu tuguhaye ikaze tutangiye tubwira amazina yawe yabanyita Tuyisingize Jean Claude ariko kuri sandwe akabanyita Kimasa nge biriya biba byose nari mari yego reka dutangire inkuru neza uko yatangiye cyangwa se utangire utubwira story y'uwitwa Boaz ndetse na Belize nk'abantu usanzwe wenda mubana muze mu buri munsi ubazi gute ubazi kuva ryari nge maze nta kibazo bafite ariko biriya bintu byaje byatunguye abantu benshi cyane yego kora mu buzima busanzwe biriya bintu ntabwo byabagaho biriya byatunguye abantu benshi cyane rwose bari bazi ko bitazana baho utangira uvuga ko bamaze igihe kingana gute muri zino karitsiye z'iwanyu hari aba bagiye kuhamara mwaka urarenga kubera wa mugabo muzi yacuruzaga n'ahantu bita mu Birama yego hari rero umwaka acuruza iki yari afite boutique umwaka urarenga amabiswi yabombo ibintu byinshi nyine n'igitoki ibirayi gutyo inzoga nazari zirimo nazo rwose nazo nigize mabona yacuruzaga ibiribwa bisanzwe ni ibiribwa byabaga birimo gusa ari muka azanuka tabara ari naho turi kano kanya yaje nubundi sari umukire ko uyu munsi basigaye bavuga ko asigaye afite amafaranga aya no se umuntu ubaje kwishyurira inzu ingana kuriya yavuye ari umukire iranzi ihagaze nkangaye niba ushaka kubuyizi iranzi bayishyura iry'itanu ibyumba bibiri na saro n'igikoni cyawe kiri ruguru yego ubwo barimutse bimutse ari abageni bageze hariya ubuzima bwawe bwari bumeze gute iby'ubuzima bwabo kubera ntabwo nabaje kubyivangamo kumenya ukuntu bari bageze ute babayeho muziranye ari umuhanuzi nk'uko uyu munsi bavuga ko ari umuhanuzi
anje aho mumenye yenge namumenye amakazi yego amakazi ngamuzanira ibyanumye akama amafaranga gahita ningira uritewe ngasubirayo akaguhemba neza nta kibazo rwose pe nta kibazo nabona bavuga ngo nagiranye nawe kibazo bona ngo mvuge ngo yaranyambuye sigeza nyambura pe ntabwo yigeza nyambura azanye umugore byo byose umugore wa rusango w'umuzi ara mudamu nabwo nayisanzwe muzi keretse nyine ko nayanjyana ibintu ngahamusanga eh uje kumenya ko ari umuhanuzi eh nabimenye nyuma agenda bavuga ngo ni pasiteri yego eh mbimenya gutyo ese koko mu mboni yawe ko wamuriwe cyangwa se ko wamwitegerezaga wabonaga koko ari pasiteri ah bira barabeshya ko mu pasiteri umpeze kuri abaho koko bira karo sinabona ukuntu mbivuga Bivuga ngo yari umupasiteri w'umutubuzi. Mvibe narenze n'ubutubuzi. Hari abantu bategwa mugani we baje gusenga se cyangwa se baje kugira ngo abasengere. Kubera njye hari singuna kuhakorera gikora nkuna gukora mu gasantere ari akatabaro. Buranye nahageraga hariya ariko amamagaye hari ikintu umushyiriye. Namara kubimushyira ngira ngo asubira hehe aho narindi. Ejo bundi tugire gutya twumve inkuru ngo ngo umupasiteri cyangwa se ngo witwa Boaz ngo yagerageje gutwikira umugore n'umwana w'uruhinja mu nzu y'icyumweru kimwe ndetse amakuru twaje kubona nuko urumwe mu bantu bashaka kuba barabakije cyangwa se baragerageje gutabara uriya muryango byagenze bite biriya nge nari ndi mu rugo kubera ruguru yaho nyiri inzu twari tumaze kuva mu kazi kiwe bazwa turi kuhakora yego noneho mugiye nyigira mu rugo numva abantu bavugije inuru bari gutabaza ati mudutabare mudutabare nari nahise byuka manuka ndahagera mageze sanga hari abantu benshi cyane pe hari abari bamaze kugera abantu benshi bahagaze ku muhanda ariko mu nzu imyotsi ari myinshi ndavuga ati reka nzamuke ndebe ukuntu bimeze ngizamuka sikere nyigira hamwe n'umuryango wiwe ikirahuri cyahise giturika cy'urugi ryo kuri saro hari atari kuri saro cyahise biturika kikimara guturika numva ariko ngumva amijwi atumuga bamwikiye mu nzu kubera ruguru njye hari narahakoze nahakoze ikiyede narahakoze kubera inzira nzu zubatswe ni uri umwe mu bantu bazubatse yee nazikozeho yego nese mvuga ngo reka ngire ute nce ruguru kubera ahantu nari nzi nyine byari gukundira ku buryo umuntu yashaka uburyo yiyaranja nahise nzamuka ruguru nimara kuzamuka ruguru bitafata iki ahantu ku ruhande hari ahantu hari agapiki bitasenya akatuwarete hari ahantu hari akadirishya nyine zino tuwarete ziba mu nzu utudirishya twabona tubona sinzi kuko nakutubona cyane ubwo bivuga ngo uwitwa Boaz n'umugore n'uruhinja be bari mu nzu bose bari mu nzu nta n'umuntu n'umwe urasohoka yego icyo twaheze dukora twarafashe bandarusi ndagasenya akadirishya nkakuramo mugihe ngakuyemo umugore we hari ahantu hahise akandagira mu nzu akimara kuhakandagira ahita agira ute ahita azamuka tumufata ni njye wamanje kumufata amaboko ubwo inzira irimo kuguruma n'umwotsi wazamutse umwotsi uri gukomeza kuzamuka yamufashe akaboko amanza acishamo umutwe biranga arongera tumenya tuyegerageza dushakisha uburyo tugira ute usohokamo turi n'abandi barimo ukuntu tubakize yarabikoze arazamuka akimara kuzamuka yari yambaye akantu k'agatenge bigaragara ariko ko yari avuye nko muri dushe sinzi kubera twe ni gutyo twamubonye none akimara kuzamuka agasume gasita gafata muri giriyaje kubera giriyaje twarayiciye ku ruhande hasigara w'utwuma yego gahita gasigara kimaze gusigara asohoka yambaye ubusa buriburi nta kintu namba yambaye n'amayo nayo yafite ibwo nimwe mwamushakiye akantu kubera ku ruhande kubera abantu twasenye ako kadirishya ku ruhande rwaho hari n'inzu ho hari hafunguye yaheze asohoka yinjira muri ya nzu kimara kwinjira mu nzu bahita bagira ute bamuhereza akantu k'agatambara nyine ko kwiyaranje ubwo ububonye ubwambure bw'umugore w'abandi oya ibyo nacyo babitwaye ntose ko ni aha ibyo ntabwo ari ibintu bikaze turangije tugira ute akimara kwinjira ukanya delegite mu nzu yahise yongera arasohoka
ati umwana wanjye ari heshye turaba ati se je narubwo nanze kubana byaje baba ati kuva n'umwana ari mu nzu naze shakisha uburyo nanjye ntihata mwa ukadirishya abantu bari bari hanze barasunitse ugwa mu mwiri ngwa mu manza mama bukogurishya nta kibazo wowe wigeze ugira mu gihe bagusunikaga ntacyo kigeramo inda bimwe ku ruhande ku rugyari ri gushya umwana ari ku nebe yo ku ruhande ari hari eh yarari mu nebe muri saro eh yarari muri saro nubwo abeshi barugye navuga ngo yarari mu cyumba ariko yarari muri saro je nahise nyirute mufata deregite ndamanza umwana ndamungira ndamuzana mutangira mu idirishya none uburango babati harimo n'umuntu umuntu abati se uko wagiyemo usora mu mwana ukigira nzongera kubwira ngo harimo narangiye gutangira gusohoka abati arundi muntu kirimo naze nyirute nongera subiramo bundi bwa umugore ari muri kakazo uyu mugore yari yasotsemo ya niwe kwera umugore niwe mundu wa mbere wamanje kuvamo yakizije ubuzima bwe ubw'umwana we yamanje kubera urabona umuntu iyo umuntu abonye ikintu gitunga ukanya nabashakisha uburyo agirute akora amakikarenge yabaze kuna abagore bakunda abana babo we yamanje kuvamo akimara kuvamo mbitanjyamo ngimara kujyamo umwana ngimara kumutanga mugenge utangiye gusosora umutwe buryo nanjye mvemo babarambye ati harimo ariko nubwo usotse harundi muntu urimo ati so undi muntu nabonye muri saro kandi akaba ariho umuriro uri kwaka cyane ari hehe narongera bati bundi nitanze nta kundi reka nyirute shakisha uburyo n'uwo muntu nawe mukuramo yego nahise ngenda yinjiramo arahantu hari arurugi rwajya kubera ari ikintu cyumba cyari kiri ku ruhande sanga niho yihisha yihisha ahagaze cyangwa ahagaze nani kibazo yifitiye umugabo sanza ariho yihishe yahiye bikuru kwa mwana gurutse yari yahiye ngimusangamo nabwo bibangombwa ko ashaka ko tudiriringa ngo dushaye ashaka ko turwanira amaho ngaho akajya nkurura ashaka kujya mu muriro ngo yari kugukubita aya mase ubwo kora n'umuntu wabasha kuburana niyo bakugira babiri ngo yize na karate niko numvishe aya byo kwiga karate hari gihe abarize karate twebwe atazi ibyo twize hari gihe umuntu yiga ikintu cye buri muntu aba afite iki impano yiwe sibyo njye yarankuruye ashaka kunjugunya mu muriro ndamubwira ati wowe ibyo wakwigira byose ntabwo bikunda njye namusohoyemo mukubita kimara kumusohoramo nahise mutera mucisha mu idirishya arasohoka bura nawe hari ahantu gutya umwitegereje cyane ku ifoto afite igisebano ku kaboko naho ukoma kaheze kagira ute kamukata njye mugiye ngiye gusohoka nanone bamanje kuzana inyundo baragakubita gasubika kamera nk'akavuyeho njye mara ndinjira niyo mpamvu nta gikomere ufite eh njye nahise nsohoka imara gusohoka icyo twaje dukora yasohotse nanjye namaze kuvamo ahita ajya hirya yaho ku ruhande ahantu hari robine hari hari nibase y'amazi yitera gutya mu maso noneho mbona ashatse gutera ikinyuma ngo aguruke avuge mu kindi gipangu baturanye kubera nabyo birekeranye ahita aturuka mugihe agitenye naramuretse nawe ati reka maze ndebe ibyo agiye gukora mugihe yinaze nawe mbitangira ute bitamufata akaguru ngiye kubera yasimbutse bitamufata akaguru abaraje ahamya ati ngubu ngubu nkwiyereke icyo ndicyo ngo nkwiyereke atera ubwoba ndaba ati wowe ntabwo wanera ubwoba ntabwo bibaho ntabwo wanera ubwoba namba ati wowe hubwo tuza nahise mufata umuyobozi w'umudugudu aza avuga ati wowe umuntu girute mucunge paka inzego z'umutekano zihagire ariko na nyiri ubwite nyiri amazu twaba tuvugana kuri fone kava tuwo muntu mumufatire ataza kugira ute kubacika twaramanutse nyiramuretse tumanuka amasikariye aragenda kigera hepfo hano mu muhanda nyine none usanzwe nabwo ashaka kugira ute kongera kugenda ashaka kwiruka inshuro ya kabiri ariho nahise mufata icyo gihe n'abantu bari banahari akajya aciraho ibintu by'amaraso nkamwihorera abati wese nagukubita tugumaho inzira iri gushya kubera abantu bari bamaze kuvamo inari gukomeza gushya ngiye mushyira ku ruhande noneho icyo gihe nahise nkora kubera ukuntu abona ukuntu ameze n'ukuntu ari guhumeka umwuka w'umukara ari wo gusohoka ururimi rwahindutse umukara nahise mpamagara birasi inshuro ya mbere ndayihamagara banga kufata bwa kabiri baba barafashe
kwa gatatu numvise batari gukora ibyo nsabwa ibyo basabwa nahise nyirutira hise mbakupa bahita bamagara abo sinzi n'ahantu nimero yange bahise bayikura bishoboka ariko muri systeme zabo bahita bayibona bahita bamagara gati muraga nahe ndabasobanurira mabyira umudugudu n'umurenge n'ahantu byose byabereye hashize nk'iminota nka 15 amanje kuza imodoka ya polisi polisi niwe yamanje kwagera icyagera umupolisi komanda waraye kimisagara araza yaranamwitegereje pe naburi cyakora umupolisi aravatuye komeza umufate yabuze ikintu yavuze ati si niba ibyo yatekereje ntabwo mbiza ariko naramurebye nawe ubona ko ari akantu kahise kazamo arangije ndatuza aramenya ati komeza umufate ndamufata pe abantu barambwira ati we oya yahise amyira ngo wowe sabira amazi yo kunywa ngareba ukuntu yashatse kunyikwega aho nkankubite tukavuga ati ariko ubundi nitanze guhera kare reka mushakire iki amazi yo kunywa yahise bakimuzana yahise apfukama hasi kimaze gupfukama atega intoki gutya bamuzukiraho amazi bakimara kuyamuzukiraho amanza akaraba mu maso ariko cyajya bamufataga akantu k'akavideo akaraba mu maso akimara gukaraba mu maso niho yahise agira ute akajya bazana nsenga amaraso aracyariho kubera twari twegera ahantu hari ikirahuri nka gutya kamubwiye ati sinkishe ikirahuri wakwirebye arireba ananywa n'amazi amaze kuyanywa n'ahandi amazi yamenetse ahanaryamyemo gutya arongera arahaguruka kimara guhaguruka baramya towe komeza umucungi ndamucunga nabwo akajya yumva yashaka ngo uko turwana ariko nge ntabwo byari kunkundira ntabwo byari kunkundira kurwana nawe kizimyamwoto yahisiza yego kizimyamwoto kimara kuza nambirasa yahisiza ikurikira ihita ihagera akimara kuza twari turi mu kazuruguru wenda ku majwarige mwa mwarakabonye kagadare ukuntu hejuru muzamukamo n'umupolisi inyuma nono ndahiro valesi yahisaza akiza umupolisi yahise azamuka vuba vuba asanga twari duhagazanye nawe uriya mugabo turi kumwe twemi nawe ni muntu turi kumwe turi hejuru nta kintu ari kuvuga nanjye nta kintu ndi kuvuga arangije umupolisi aramubwira ati ngwino hano yamufashemo gutya wenda kuma videoho biranagaragara akantu bamufashe gutyo bamusunika agenda mu mashingu kabisa uyu mupolisi aramwitambika kugira ngo batamukamera noneho valise papi mu gihe amanutse agiye kuzenkunuka nanone ashaka kwerekeza indi kamera ariho uzanayibonaho kantu bashaka kumufotora akajya agira gutya ngo batareba batamureba isura none ako kanya birasi yahise iza ako kanya deregiti ikiza nta ndi kumwe nawe tukiri kumwe baraje nta byati dore umuntu muje kureba twabahamagariraga ndi kumwe nawe nguyu hano none agira ute namubereka nyimara kumubereka baramumanukanye bamugeza muri ambirase bahise bamusuzuma ariko bakimusuzuma hari umuntu umwe wari urimo imbere ariko nge sinitegereje uwo ari we kubera bahise bakimushyiramo bahita bafunga hari umuganga wari ufite n'icyombo biriya byabo bagendana yahise afunga agifunga arongera asohotse ajya kureba ahantu umudamu wiwe ari amenya ati reka nawe tujye kumureba ko nta kibazo agize ute yahuye nacyo ariko akamanuka avuga ati se umwana wanjye ko nari kumubona kubera icyo guhera icyo gihe nawe barakamumuha baravuga ati mwemwe mwitonze kumuhereza umwana atazabugira we n'igihunga cyane yabona bimeze nabi akaba yanamukubita hasi baramubwira ati saba umuganga yahise agira ute afata wa mwana afata umwana aramumanukana bahita bicaramo imbere umuganga wari uri imbere nawe yahise agenda hehe kwicara inyuma imbere hagiyemo umushoferi n'uwo mudamu wa Bowazi nibo bantu bahise bagira ute bajyamo ariko bataranavaho ngaho kubera umukozi ari ahantu hari hakomeretse hano gatoya baramanje nabwo basigaho imiti ngo wenda barebe ko nta kintu nawe yaba yabaye niho umukozi bahise bamenya ati wowe uba ugiye kureba ibintu hariya atagera abantu bajyamo bakaba bagira ute
bana twiba yego umukobwa ati nta kibazo umwana sigaraho ngaho birasiragenda panda gare yahise imukurikira hari abantu bashimwe umutekano nanone bano basanzwe nyine bahise wahise ugena muri iki mu modoka ya polisi igenda ikurikiye mbirasi na komanda yo polisi yarayirimo bagiye ayikurikiye bamugeza kwa muganga bamushyiraho umuntu umucunga kugira ngo adashaka uburyo yagira ute nawe bakurikira paka kwa muganga oya ngiye kubera twe nari ngiye no kwita nitahira kuri ibyo nari nkoze nari namaze guha na valise papa makuru ukuntu byagenze ndabati igisigaye nuhugira ute nukwita kwisubira mu kazi kanjye kubera nawe kanya ngiye ngimara kumanuka mvuze ngo ngiye kugenda na bose nyirubwite yaraje abantu benshi bahita bavuga ati ati mu buzima abantu batawe uriya muntu atugira ngo abakiriho bose bavuga ko ari njyewe noneho ribu yahise ifata n'undi muntu twari turi kumwe twamufatanyije ribu iratujyana baratubaza turabasubiza wari ufite ubwoba nagiye ufite ubwoba nose urabona umuntu ntabwo gusobanurira ahantu ugiye akubwira ati wicara mu modoka tugende twagiye nta kibazo dufite nta n'umuntu n'umwe uri kuvuga ngo mwicaremo ya babi ati mwicaremo aho ngaho tujyane twageze ni he tugiye ati ni ku murenge twaramanutse tugerayo noneho umupolisi umuribu aramanza arafungura kimara gufungura ninjye muntu wamanje kwinjiramo bwa mbere ninjiyemo ahita ambaza ati byagenze gute ndabibasobanurira ukuntu byagenze baranyandikisha ndandika ibintu byose ndabivuga ko mbivuze bazanye n'impapuro ebyiri urupapuro ndusinyaho ndasohoka nkimara gusohoka n'uwo mugenzi wanjye yahise yinjira nawe baramubaza nawe ibyo bambajije nawe nibyo yagize ute nihe nibyo yababyiye twese nta muntu wavuze ngo ndi n'imiguru cyangwa oya ibyo bamubajije nta nibyo bintu bagize ute bambajije turangije tugisohokamo aho ngaho nyirubwite yadusanze aho ngaho aravuga ati twe wakoze igikorwa cy'abagabo ntagushimye tikani bimeze tuase uwo muntu ari hano turamenya ati oya yamanje kwinjiramo nyine ngo arebe hari umupolisi yahasanze sinzi ibintu yamubajije kubera twe ntabwo twari kwinjirana n'umuntu sinzi ibintu bamubajije arangije aravuga ati ngo reka njye kumwirebera icyo jambo niryo nibuka yavuze niba aragiye kumuraga ahita amukuraho diregite ariko nyuma umuntu baba ari kumwe kubera aza gukunda hari imyenda atuye hano hirya kubera we yagiye yari yambaye igisovire ntabwo yari yambaye inifomu we yaraje arambwira ati wowe wa muntu ubu ngubu tumugejeje mu maboko ya ribu yego ndabona ati si ubu ngubu afungiye kurangira navuga ati kubera ko hari igihe umuntu yazaza kwenye nawe yavuze ati hari igihe bazaza bakambaza ati se byagenze gute bimeze gute ugasanga uvuze amakuru udahagaze ndavuga ati nzajya mvuga naramye ati ubu ngubu ari Kimisagara n'ejo n'abari abagabo baje kubimbaza nabo mbasobanura ko bari kuri sitasiyo ya Kimisagara genza wenda niba bahamukuye ariko ntihagize ute mu makuru yanjye mpagazeho n'amaguru yanjye ni uko nzi ko ari hari wabwiye n'inzego z'umutekano mu byavuzwe cyangwa se mu byatangajwe havuzwe yuko ngo bapfuye yuko ngo uriya mwana ngo atari uwe ndetse ngo ni nabyo byatumye uriya mugabo atwikwa uriya mugore n'uw'umwana we kwese koko we ni ko wabyumva cyangwa se ni ko wabiketse njyewe kubera ibyo ngibyo byo byaravuzwe cyaravuzwe uko umwana atari uwe ntibikimara kuvugwa gutyo umugore niwe aravuze ati se wenda abona afite ukuntu yabitekereje kubera ntabwo wavuga ngo ugiye gutekereza ikintu cyo gutwika umugore n'umwana ubu uri umwana ubundi umuntu nubwo abantu bavuga ngo nubwo babyara abana ariko bishobora ko bataba basobanukiwe ibyo ari byo hari kubera ntabwo wavuga ngo ugiye gufata umwanzuro wo kwica umwana n'umugore umwana se mu myaka iri imbere azi azaba iki se azi ari kuzaba iki se ariko biriya bintu ni ububwa njyewe ntabwo biriya bintu nabishyigikira biriya azakurikiranwa n'amategeko rwose bazamuhane bikwiriye atari bya bintu byo kuvuga ngo perezida asizeho imbabazi ziwe ngarama uriya rwose bazamwumve biriya bintu ntabwo bibaho reka
avuga yuko ari umugabo ngo asanzwe ngo n'inzoga ngo ari umusinzi je kubera ibyo ngiyewe sinigeze mubona ari ku mukabara ari kunywa ariko nya ngi mutumukuramo amaso ari yatukuye ko ari umuntu bango yaba ari imyotsi subwo aya bora imyotsi noze nge ko nagiyemo hari imyotsi nge ko nasohotse amazi atatukuye ntabwo narindi mose nge kamaza atatukuye ubwo uri yawe bishoboye ko yarininkwere n'agacupa si wamenya rwose ariko bira bintu n'ubu bwa yakoze ariko ngo n'umuzima busanzwe ngo buranga ngo akunda ngo abagore cyane ya birazwi birazwi hari n'umuntu hari muri nuza yewe yaguriye telefone byo birazwi eh muri nuza muri salon ngo ngo yubatse hano hepfo mu kanuso mu telefone byo birazwi n'umukobwa eh n'umukobwa eh bivuga ngo kuba babanye n'umugore we kano kanya ni kwa kuri umugore nyina aba yarihanganiye ibibazo bye akavuga ati ndi nazo asenya akavuga ati reka shenyirize nyine azasenya eh umuntu akihangana ura nawe hari gihe wenda arafite wenda ubura mudamu nawe bamurebye cyane eh afite nimba hari gihe abafite igikomere ariko aranze kugira ute kukigaragaza eh hari gihe abafite igikomere kirenze kwemera akavuga ati se maze umwaka umwe nubatse insenye eh akavuga ati konzi ko mu rugo baciye mu muryango nisenya nderekera he eh baramuciye eh mu muryango baramuciye ariko bamuciye kubera iki si kunoze nkokora mugabo ngo bamubwiye ngo nifundi ose wambyiha ngo baguca mu muryango bambwiye ngo nifundura mugabo ayi kintu cyababaje nuko bumvishe ngo harahiye dregit bahise bazanye agatera iwabo eh kandi baramuciye ise na mama we na niba ari musaza we bose bahise baza kukanya baje kumureba eh hari ikintu bigeze babona bamugiraho imbabazi kiretse ko nyirabukwe yaje nyine ngabona arapfukamye hasi ararize ahita avuga ati reka njye kwirebera umwana nyirabukwe w'umugabo eh ngo reka njye kwirebera umwana ahita ajya kwirebera umukobwa we ariko biranabwa bibaho bigaragara ko no mu muryango ntakunzwe aya biranabwo ntose ubwo urumva akunzwe niba ukoresheje ubukwe wowe bazi kuri umukwe turumvikana data bukwe saze mwubwo bukwe basaza bawe siba b'umugore sibaze mwubwo bukwe ubwo sibyo bintu bibaho kandi bahari batarapfuye hey sibyo ntabwo bibaho ubwo ujya gutira undi mugabo ku ruhande ati uraniwe ndi bwambike ingofero atazamagararira ati uraniwe ndakora handi umuntu ngo yishe se kumugaragara aya bari umve kare ubundi ijambo ni rya mukuru ijambo rya mukuru riratinda sirihera nubundi ubwo bari kuzashwara nubundi nyine nose ubwo nyine icyaje nyine kiranzurwa nyine uracyakira mu buyobozi cyangwa se mu bari bari hano bo yarasanga abanye gute n'abaturage ba hano je mu baturage nabonaga nta kibazo cyane cyane ko ngo mwajyaga muhurira ngo no ku muhanda ngo afite agacuma ahanjye agacuma byo ndabizi nanakoze nge nakubiye hari ahantu nakoze hari ku mwisilamu aho twacishaga amatiyo y'amazi twatuyakuye ahanga mwikina hano munsi y'ikinamba nandi kwakora baranye ngo ibintu byose ubukarani n'ubufundi noneho ndangije yarari ruguru yarafite agacuma sinzi ibyo niba ari amazi yararimo sinavuga ngo kora sinigereye umuntu ngo mi ati wamwe ibyuma niko abaturage ejo bambwiye sinamenye ibyabyo ariko simbizi waramusabye nge nabwiye ati se washomeje kunyotinyije ngo we ngo tegereza ngo Imana iraje guha ibyawe kandi se umuntu kubera ngo ndengereze ibyo Imana irajemo ibyanjye neze mbura icyo mvuga nyine nti nose umuntu akubye usabye umuntu akubwira gutyo warenza hiki nta kintu warenza uwaba waramuhanuriye se mwaba mwaramumenye aya ni umuntu ngo w'umupa si wamenye uwo ari we nyine amatimu basengeramo ntabwo wamenye ariyo urumva ahubwo ni umuntu wamuhanuriye ngo umwana Jesus ubwo njye umuntu wanyandikira mesaje ngo umwana nibyare ngo ntabwo ari uwanjye ubwo njye nahita nyijyana muri ribu ariko ibyo bintu bireze kuko uyu munsi abagabo benshi bari kurera abana batari ababo nose ubwo ni ubwa mbere bamvisha umuntu ureze umwana utari wowe ni ubwa mbere ese ubimenye ibwo ni wahita umwirukana cyangwa mugashwara mwirukana namushatse namureba se nose umwana kuba yaravukiye mu kuryo rero umwana utari wowe ko kubizi neza nose abagabo barira abana batari ababo ni umwe se urani we wa mbere se abagabo barira abana batari ababo bangana iki ku iki gihugu cy'u Rwanda cyane cyane ko abanyina ngo ari bo babaza abana babo ibaza umureze yagira mu myaka nka 12 cyagiye umwana amaze kugira ahantu heza umugore agata kubwira ngo genda wakibwawe n'ubundi uno mwana si uwawe none se hano haruguru zidufite umugabo ufite umudamu
we yareza zikabana arabe abana bangahe batatu anabishyura n'amashuri bariga bagira kure bageze nyuma mu mudama arambiye ati wowe nubwo rera abana nabwo araba we numbyara eh ko nta kintu yamutwaye barakomeje barabana n'ubu na nubu ngubu baracyari kumwe urumva ko nta kintu ko wese atavuze ngo ibaze guhera ku mwana ukiri uruhinja akari nakuruka mwishyura amashuri akari naharangiza ubu nabana bazi neza ko atari papa wabo barabizi cyane rwose urumva barabizi ubwo ibishyire mu kire mu kimbo cyawe wakora iki jewe se ubundi umwana uvukiye mu ibaze kuno wabugiye gusuzugura mu kwa kuri umwana yaje kuri cyashaka tavuga atari ko naguri papa umwana uvukiye mu rugi wawe abari wawe nose wakwiyahura ngo umwana ngo mije katari wawe wahe tujya mu mugozi sukizirika nyine wakira ibyaje ugatuza ugaceceka nyine ugaruka ubu niba ari gusuzugura ugasuzugura eh nazo twe nabwo hari giye tunywa gacupa tukagira mu ngo bakadukubita ishi tugatuza hayo kumara gukubisa urushyi ata utabyariye hani cyaza umwana ari wawe nta kibazo numva umugore yagukubisa n'undi se ko ari wawe nose ubundi ubwo se kamanze ngo baza akantu gatoya urabona ari giye umusirikare ajya ajya mu butumwa sibyo asiga umugore sasiga umugudamu kasanga se wenda umudamu yarabyaye ahita aruvamo hari igihe nawe usanga yarabyaye iyo yagiye mu butumwa eh none se we ahita aruvamo se ahita bati njye mbuvuyemo ariko nawe wazi kubara na janze bazi kubara kwa ko niba avuze ngo ajye mu butumwa nk'umwaka wose ahita atangira kubara igihe aheruka kuryamanira nawe ushaka gusanga yanabyanditse hari igihe aba byanditse none se kubyandika hari igihe urwaje wa mugabo we urarwakira uko ruri Bazo uryamanye n'umugore wenda uyu munsi turi tariki 12/2022 z'uko kwezi turimo kwa gatanu turimo kwa gatanu ugasanga nibura wenda umwana ibavukira amezi 9 ubwo yavuka nk'umwaka utamu kwa kangahe ugasanga kurenzaho ukwezi kumwe avutse nko mu kwa kane cyangwa 2 ubwo umwana ni uwawe koko nose abavukiye mu rugo rwawe Noze nabwo z'abantu bashaka bashaka ninda mwamutaramana n'umwaka ukabona arabyaye ubu mwamwara bikoze mbere bundi umugore n'ubuze se w'umwana naho twebyo tuba turimo tuba turi kwikinira tuba turi gukina nabwo wambyira nanjye niho wambyira ngo umwana nabwo ari uwanjye nakubwira ati ubwo uri n'umwana ese ibintu ko wagira ngo nawe byakubayeho oya Nigeze kumva ngo arandi nawe wigeze ngo ukize inkongi ngo mu cyaro burangiye ibintu by'imiriro nacyo bijya bintwara kubera ngiye iyo ubona ahantu henshi ari gushya ngiye nkunda kwitanga ngiye nkunda kwitanga yego kubera ngiye niyo najya no mu nzu burangabona niyo yabiri gushya ngabona umuntu ugiye kungeraho ngiye mfite uburyo bwanjye bugiti cyanjye bwihariye nasohoka wenda ngaba nacya nyine igihushuka ariko ngasohoka nogira ikindi kibazo ese ibivugwa yuko yaturikije gaze cyangwa se uramuro wate no kuba yaraturikije gaze mu nzu mu ntebe kuko nibyo ntabwo ari gaze kubera gaze afite aka gaze kano gato ya kibiro bitandatu gaze kavuyemo ari kazimo hano harimo na gaze karimo na gaze yari irimo naho ibyo rero bavuga ngo ni gaze ariko gaze uzanabaza ahantu hose gaze yituritse iri mu nzu inzu ihita isenyuka inzu ihita iturika nayo igahita isenyuka yego urumva naho ibyo bavuga rero ntabwo babizi wowe wabashije kugera munsi cyangwa witegereje wabonye ari nk'iki nibyo we ku giti cye nibyo yikoreye hari n'igihe aba ari na lisansi kubera nose njye ko nabonye ibintu biri kwaka njye ninjiyemo biri gushya sibyo hari kwaka ntabwo ninziyemo mvuga ngo wenda niho umuriro bagicana biri kwaka bivuga ngo ashobora kuba ni ibintu yapanze arabitegura neza biriya bintu ahubwo we yari abifitemo umugambi biriya bintu yari abifitemo umugambi ubwo yari yarabiteguye urumva yari yarabiteguye ejo igihe cyari kigeze wenda cyahura n'icyo uwo muhanuzi yamubwiye ugasanga bihuriye muri majerwa wenda ari wenda byarahuye n'uwo muhanuzi ibyo yamubwiye nyine akora aho ngiye icyo n'ejo bundi guturuka natangira ikiganiro n'ejo bundi narabivuze uwo muntu bavuga kuko ari mesaje yohereje nabo bagomba kumushaka bakamukurikirana ni ukumukurikirana buriya leta nayo izagira icyo ikora kuri uwo mesaje
MTN yarabikemuye kujya hano mu mugi cyangwa Nyabugogo mitere umve naho kanya midire giti bakamenya ubwo butumwa bwo bakamenya wari we nahana ari kwa na muntu Kagame yavuze ati na muntu uzakora ikosa ngo yihishe hehe mu Rwanda sibamubone uwo muntu agomba gushakishwa naho akagaragara bakamubona naho agahanwa n'inzego z'umutekano none naho akavugira ahantu uwo mwana atari uwe atari wa bora atari wa pasite ama pasite azasha ariko ngo aka gace kiwanyunga karimo abahanuzi benshi ngo bahora banasengera no kuri imisozi turimo no sigiye bagira ahangaha nabumvishe bavugira amaharugo nabo bagakora imikiri imana se nihiri nyine buri muntu abafite imano yiwe ira ni imano cyane imana n'ose ubwambira ngo waza umunsi wa mbere ururiye hano kuri banguka ngo utabare urahora umunsi wa mbere ejo mu gitondo urahagarutse ese bajya bahatabarirwa hano bahita kuri banguka ngo utabare we kutarajyayo inde jewe ubwo nago iremereye nago ukeneye gutabarwa jewe nawe amasengesho nasenze mu buhinja bwanje nzasenga mu busazire bwanje ubwo nzajya gusenga narashaje wagiye ku rutare nawe ugasenga imana ikakumva ko umuntu ukeneye nawe wa mubyeyi we nawe kuhari doramo hano ndakwereka inzira ya bugufi hari uzamuke nawe shaka muke nkubita ikintu hasi nawe njye kurukumbya ko najyayo nuko nyine ukeneye gutabarwa aya njye naratabawe Eh, generata bawe. Ndabona abagore bakenye ibitenge bazamuka abakobwa nkabona. Abagore nkabona. Ibyo ni ibyabo. Aha. Wabanza ukamwita se cyangwa uramwita abanyuma n'ubundi. Ayo mureke. Tugiye gusoza. Ndandi ngiye kujya. Eh, nshaka no kugira ngo noneho ugire inama bamwe mu bagabo nkawe bashobora kuba bakumva ubuhanuzi ndetse bakabushyira mu matwi yuko bagomba gukora ibyo bababwiye ndetse unagire n'inama n'abagore ku ruhande rumwe kubera yuko abagore muri iminsi nabo harabasigaye batwita inda zitateganyijwe ndetse batandatuwe n'abagabo babo ahubwo ejo ugasanga kubera ko babuze icyo bakora bazishyize ku bagabo bitwa ko babana nabo mu nzu tangira ku bagabo njye ikintu nagira ku bagabo abo bahanuzi baza bababeshya ubundi imana abimana avuye mwijuru ngo umuntu ngo avuye kubona n'Imana mwijuru ariko ubundi abayazamutse gute harahanura azamuka nkandi ubundi azamuka mu cyogajuru nyina azamuka nkandi uwo muntu uzamuka akajya rugura mu bazamutse gute ariko imana yo konzi kimana igira umunwa wo kuvuga nyina bazamuka kuri mbango ari ari mbango manzu tege umva kimana igira umunwa wo kuvuga ntabwo azikanye ibyirangiye ugiti cyanje ntabwo azikanye ibyirira ngabyumva kubera ikiyumva ibyanjye yaza kumbyira yabicisha mu bantu ku ruhande nose umuntu utazi ibyanjye aza ajye kubimenya nyine narabimenya usanga natije ko tugera nyine bazaba ni byabo nge na muhanuzi waza umuhanuzi uzaza kumanura nzahita njya kumurega kuri ribu na hepfo icyo gihe azaba ashaka kuneranya n'umudamu azaba ashaka kuneranya n'umugore niba yumva ko izamanurira izaza ibinyibyirire Zazi bimbyire uzajye ku musozi nawe wa mfura we nawe uzajyeyo kandi nawe urahareba umugenana nagwa n'ikizamu cyo kuzamukira hano reka natike ngahita nkwereka n'ahandi umanukira utahe tusubira inyuma hano turutse aboro ni nani ni byatari ibyo vuga na ubundi umunsi umwe wazaje ukazamuka ukahareba cyase mfite itike wa mfura we itike se hano hari moto izamuka harimo ndakubona izamuka mahanga ni karitipurari niyo yazamuka enye ni karitipurari nyine mazo mbyi urabona hari imodoka ihazamuka se azamuka abakobwa bafite ingufu akini n'abagabo shaba bafite ibyabo inama ku bagore inama ku bagore nabagira nabo abo bahanuzi baza bakaba bateranya nabo n'abagabo babo ngo uyu si umugabo wawe ngo uyu si umuhungu muzaba ngo uyu si umugabo wawe ngo nubwo mubanye ngo nyamara uwawe ngo ari ku ruhande ngazaza uwo mugabo muri kumwe niwe mugabo wawe ntabwo yagukuye wanyaje gukina naho bura urango pasiteri bura n'ububwa bura ntabwo ari umuntu w'umugabo ushaka gutwikira umugore n'umwana mu nzu ariko ubundi buwazi bura ubundi yarize njye nsigaye mbona abahanuzi benshi bo muri atari yarize yarize amashuri angahe ntabwo nya noza atari n'ubwo avaho ni umukire ahubwo mugiye murusha n'ubukire mugiye murusha n'ubukire ntabwo ari kubura 150,000
numudamu ngashireho 150 bajye gupimisha DNA. Ese amafaranga ubwo ni ngombwa ni wayikoresha ibindi? Ibindi se bura umuntu akubyeho umwana nabwo ari wawe kugira ngo umwemeze deregiti. Uhe tugira ute ujya kubikoresha hakiri kare. Urumwe. Ese ko nziko mu cyonyarwanda bajya gufata umwana ukamushyira nuza wenda nyogukuru wawe cyangwa se ukambwira ati turebere uyu mwana rwose kwako bashaka kuba bazi kureba bimwe mu bimenyetso wenda bigize umuryango w'iwanyu kuki bo batari babafashe ngo bashyire mu babyeyi babo babarebe ibyo ni bya kera ibyo byari bya kera iyo ari mihango ya kera kayo mihango ya kera bo ngo nabwo kibaho cyangwa na nubu ngwira akora ibaho hehe ngo na nubu ngwira akora rwose noze ko mbere bajyaga baheka abantu mumu ubu ngo bari umwana urakumva bahetse mu ruho ubwo nuko iterambere ryaje none uko ari uko bugenda bukeye nuko igihe kigena igirute gihinduka eh gurutse bimeze ah reka duharira umwanya rero inzego z'umutekano cyangwa se ubuyobozi kugirango bazagira icyo bakora kuri kino kibazo ndetse naye nkushimira kubwitangi wakoze cyangwa se ku kubutwari wagaragaje kuri uriya munsi wo gukiza abantu muri buryo kandi nanyungu ubifitemo ndagushimiye cyane wakoze namwe murakoze cyane